Uyu munsi ngiye kugaruka ku gice cya kabiri cy'amagambo yavuzwe na Esther Pauline. Ubundi yitwa Esther Pauline Eppie Lederer, azwi ku izina ry'ikaramu rya Anne Renders. Uyu ni umujyanama w'Umunyamerika, ni umusizi n'umwanditsi wamenyekanye cyane mu bitabo n'inyandiko ze. Hari igitabo cye nkunda cyane aricyo yise Since You Ask Me. Icyo gitabo ndakibatuye muzagishake, yagishyize hanze mu mwaka w'1961. Hano ni icyo yise Wake Up and Smell the Coffee, mwaka w'1998. Hano ni ikindi gitabo yise Truth is a Stranger, mwaka w'1968 nibwo yagishyize hanze. Yanditse ibitabo byinshi pe. Uyu mugore rero yavutse ku itariki enye z'ukwa karindwi mu mwaka w'1918, avukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, apfira Chicago ku itariki 22 z'ukwa gatandatu muri 2002. Aya magambo rero tugiye kumva nayo nafashe mu gice cya mbere nyahuza n'igice cya kabiri, nayakusanyije nyakuye mu nyandiko ze, yahinduye ubuzima bwa benshi bazisomye. Nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Anne yaravuze ngo igipimo nyacyo cy'umuntu ni uburyo afatamo abandi bantu atagamije inyungu. Uyu mugore yaravuze ngo ikiremwa muntu kiratangaje. Iyo turi mu myaka 20 duhangayikishwa n'ibyo abandi badutekerezaho. Twageza ku myaka 40 ho ntabwo tuba twitaye ku byo abantu badutekerezaho. Noneho by'agahebuzo iyo tugeze ku myaka 60 dusanga twaribeshyaga burya abantu batarigeze badutekerezaho na gato. Ibi rero iyo ubimenye ukiri muto aba ari amahirwe. Ibyo wibwira ko badutekerezaho ni ibyo wibwira nyine. Nta muntu uburyo uba ukwitayeho. Kora ibikureba, ukora ibyo ukunda, ubeho kandi ubeho neza utitaye ngo hari umuntu uri kugutekerezaho. Abantu nta mwanya bafite wo kugutekerezaho. Ikindi nubwo babikora, ubuzima ubaho n'ubwawe si ubwabo. Ubaho uko ubishaka, wirengagije ibyo abantu batekereza. Kuko iyo ugeze mu myaka yawe ya nyuma kuri iyi si, ni kimwe mu bintu byicuzwa na benshi. Kwibeshya ko abantu bagutekerezagaho. Anne yaravuze ngo nukurikiza amategeko yose uzahomba ibikunezeza byose. Uyu mugore yaravuze ngo burya amaherezo ikigira umumaro ntabwo ari ibyo ukorera abana bawe, ahubwo ni ibyo wabigishije kwikorera ubwabo. Ibyo wigishije abana bawe kwikorera no kwikoresha ubwabo nibyo bibagirira akamaro kuruta ibyo ubakorera. Ibi rero byumvikana neza burya ngo iyo witabye Imana, ibyo wabakoreye nta kintu bibamarira, ahubwo ibyo wabigishije kwikorera bo ubwabo nibyo bibagirira umumaro. Uyu mugore yaravuze ngo mu bigaragara amahirwe ariyoberanya, akigaragaza nk'akazi gakomeye, niyo mpamvu abantu benshi batayamenya. Yaravuze ngo abantu bamwe bizera ko gufata cyane ugakomeza ari ibimenyetso by'imbaraga nyinshi, gusa rimwe na rimwe baribeshye. Burya hari igihe ahubwo bisaba imbaraga nyinshi kugira ngo umenye ko ugomba kurekura. Burya gufata cyane rimwe na rimwe bigaragaza imbaraga nyinshi, kuba wafata ugakomeza bigaragaza imbaraga nyinshi, ariko burya bisaba imbaraga nyinshi kurushaho kugira ngo umenye igihe cyo kurekura. Bimwe bikava mu buzima bwawe mu rwego rwo kugira ngo ukunde ukabye inzozi zawe. Hari imbaraga usabwa kugira ngo umenye ko hari ibintu n'abantu bakwiye kuva mu buzima bwawe ukabarekura, atari ukubanze bakagenda, mu rwego rwo kwikunda no gukomeza guha agaciro ubuzima bwawe n'iterambere ryawe. Bisaba imbaraga rero kurekura. Renders yaravuze ngo inzira nziza yo kubona ikintu wabuze ni ukugura ikigisimbura.
inzira nziza yo kubona ikintu wabuze ni ukugura ikigisimbura. Inzira nziza yo kubona umuntu wabuze ni ugushaka umusimbura. Ibikomere watewe n'umuntu bikizwa n'undi muntu. Ibikomere watewe no kubura ibintu bikizwa n'ibindi bintu. Ibikomere watewe n'umugabo bikizwa n'undi mugabo. Ibikomere watewe n'umugore bikizwa n'undi mugore. Ibikomere watewe no kubura amafaranga bikizwa n'andi mafaranga. Inzira nziza yo kubona ikintu wabuze ni ugushaka ikigisimbura. Anne Renders yaravuze ngo ibibazo ni ahantu wabihungira ariko kugorwa nabyo ni amahitamo yawe. Byaba nimbabwira ngo ubuzima tubamo ni 20% by'ibitubaho na 80% by'uburyo tubyitwaramo. Niyo mpamvu ugomba kuba munini rero kuruta ibikubaho. Uyu mugore yaravuze ngo Uwiteka yaduhaye amaherezo abiri, irya mbere ni iryo gutuza, irya kabiri ni iryo gutekereza. Gutsinda no gutsindwa rero biterwa n'icyo wakoresheje cyane muri ayo yombi. Uwiteka yaduhaye amahitamo abiri, yaduhaye amaherezo abiri, gutuza no gutekereza. Gutsinda kwawe no gutsindwa kwawe biterwa n'icyo wakoresheje cyane muri ayo yombi. Hanyuma Lenders yaravuze ngo gukura ni ubushobozi bwo kubana mu mahoro n'ibyo tudashobora guhindura. Yaranavuze ngo gukura ni ubushobozi bwo kugenzura uburakari no gukemura amakimbirane nta hohoterwa ribayeho. Umuntu mukuru ni wa wundi ushobora guhura n'ibitamushimishije agahura n'urucantege agatsindwa ariko ntahutaza abandi ntiyitotombe. Umuntu ukuze aba azi ko adashobora gutunga ibintu byose uko abyifuza. Kuri Anne, umuntu ukuze aba azi gutondekanya ibihe, akamenya igihe cyo gutuza, akamenya igihe cyo kuba munini kuruta imbogamizi, akanamenya n'igihe cyo guhangana n'ubwoba, kandi byose akabikora atanduranyije. Uwo ni umuntu mukuru. Anne yaravuze ngo uburyo bwanjye bwite bwo gutsinda, kora ibyo ukunda kandi nturebe ku isaha. Iyo niyo formule ya Anne Renders, gukora ibyo ukunda utareba ku isaha. Kora mpaka birangiye. Anne yaravuze ngo nibiba ngombwa uzazamure ubukode mu bwonko bwawe, ba bantu baciriritse, ba bandi babacantege bagende. Ni wowe randiro y'ubwonko bwawe, ni wowe nyiri ibyondo mu bwonko bwawe. Nibiba ngombwa rero uzazamure ubukode, ba bantu baciriritse babacantege abo bagende ubirukane. Uyu mugore rero avuze ngo abakene bifuza kuba abakire, abakire bakifuza kwishima, urubyiruko rwifuza gushyingirwa, abashyingiwe bakifuza gushyingurwa. Anne rero avuze ngo nta muntu n'umwe ushobora kugukoresha mu nyungu ze utabimuhereye uburenganzira. Abantu bose ubona baguprofita uko biboneye, uko byagenda kose harimo ukuboko kwawe, harimo uruhare rwawe. Uyu mugore yaravuze ngo abantu benshi bita ku giciro cy'ibintu ariko ntibajya bita ku gaciro kabyo. Data ukize yita ku gaciro, data ukennye akita ku giciro. Anne yaravuze ngo ukuri kwambaye ubusa guhora kuruta ikinyoma cyambaye neza. Aranavuga ngo mu gihe ibibazo by'ubuzima bisa nk'ibikabije, uzibuke no kureba hirya no hino, urebe iby'abandi bantu bahanganye nabyo, nibwo uzabasha kumenya ko uri umunyamahirwe. Nibya binimo nababwira ngo ibyo bamwe baririramo n'ibyo abandi baririra, uko byagenda kose hari uruta, uko byagenda kose rero ibyo ngibyo witotombera nonaha hari undi muntu ubyifuza, hari uwifuza kuba nkawe. Uyu mugore yaravuze ngo tekereza ufite banki iguha 86,400 by'amadolari buri munsi, ariko iyo banki agutegeka kuyakoresha neza. Buri munsi ayo udakoresheje ukayatakaza akava kuri konti yawe.
tekereza ibyo bintu tekereza ufite banke iguye ibihumbi 86,400 by'amadolari buri munsi ariko bagategeka ko buri munsi ugomba kuyakoresha utayakoresha bakayakuraho rendaza arakubwira ngo icyiza gihari nuko buri gitondo iyo banki uyifite izina ryayo ni igihe buri munsi duhabwa amasegonda 86,400 iyo utabyaje umusaruro urayatakaza ane yaravuze ngo ubushakashatsi bugaragaza ko umuntu umwe mu bantu bane abafite ikibazo cyo mu mutwe tekereza inshuti zawe eshatu magara niba muri izo nshuti iyo uzirebye ukabona nta kibazo cyo mu mutwe zifite ubwo umuntu umwe muri abo bane aba ari wowe hanyuma ane yaravuze ngo bumwe mu buryo bwiza bwo gupima abantu ni uburyo bitwara mu gihe hari ikintu cy'ubusa gitanzwe ubwo ni bumwe mu buryo bwiza bwo gupima imyitwarire y'abantu abantu bitwara gute igihe haje ikintu cy'ubuntu uburyo abantu bitwara mu gihe haje ikintu cy'ubuntu nibyo bishobora gupimirwaho imyitwarire yabo mu magambo yose Anne Lenders yavuze rekanya soreze kuri aya ngaya yaravuze ngo niba ufite izina ryiza mu bantu ukabugira ukuri kurenza kubeshya niba abana bawe bakubaha abuzukuru bawe bishimira kukubona niba inshuti zawe zishobora kukwizera kandi nawe ukaba ushobora kuziringira mu gihe cy'amakuba aha noneho ushobora guhangara Imana ukayibwira uti nakoze uko nshoboye kose Anne yaravuze ngo ikibazo cyo kuvuga wihuta ni uko ushobora kuvuga ikintu utaratekerezaho neza Anne yaravuze ngo shyira iminyururu ku rurimi rwawe ujye uvuga bike kuruta uko utekereza toza ijwi ryawe urigire ryiza kubera ko burya uko ubivuga nibyo bibara cyane kuruta ibyo uvuga uburyo wabivuzemo nibyo byiza kuruta n'imbaraga z'ibyo uvuga uyu mugore yaravuze ngo niba ushaka ko abana bawe n'umugore wawe bakumva kandi bakagukunda bakakubaha gerageza ujye uvuga mu ijwi ryoroheje yaranavuze ngo abashakanye bose bagomba kwiga ubuhanga bw'intambara yo gukora urukundo iyo ni intambara nziza ifite intego kandi iyo ntambara ni inyangamugayo ntigibambi cyangwa se ngo izemo ubugome ni intambara nziza kandi yubaka iyo umwe ayitsinzwe amahame y'ubufatanye mu bashakanye areba imirari Anne yaravuze ngo gushimishwa ni ngombwa kuruta gushimisha aranavuga ngo ubunararibonye n'umwarimu mwiza ariko ikibabaje ni uko tubona amanota mbere yo guhabwa amasomo Anne yaravuze ngo abagore bamwe bafite abagabo beza mu gihe abagore bazi ubwenge bakorera ibyiza abagabo bafite mu magambo yose Anne yavuze muri iki gice cya kabiri rekanya soreze kuri iri ngiri yaravuze ngo abagabo bamwe ntibazi uburyo bwo gukunda abagore babo gusa abagore bazi ubwenge niba abandi bafite ubushobozi bwo kubasha kwigisha abagabo uko bakunda abo rero ngo nibo bazahirwa n'urushako aya rero ni amagambo yavuzwe n'iki cyamamare mu bwanditsi afite amagambo menshi ku munsi w'ejo nibinkundira nzabagezaho igice cya gatatu iri jambo ryagucitse rero reka duhurire kuri YouTube channel -tv genda ukore subscribe tuye tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ushobora no kunkurikira kuri Instagram nitwa dashimu 250